Hello guys, murakaza neza kuri Cyiza Pictures. Ushobora kuba wumva ufitiye urukundo gukora video, wumva ujya ushaka gukora content ukayishyira kuri YouTube, ariko ukaba udashaka kugaragaza isura yawe, cyangwa se ukaba udafite kamera yo kugufasha kugira ngo ufate amashusho ushobora gukoresha kuri YouTube yawe. Ndagira ngo nkubwire ko hano kuri YouTube ushobora gukoresha content z'abandi bantu, ugakora YouTube channel yawe utagaragaje isura yawe, udakoze video iyo ari yo yose, ahubwo ukoresheje content z'abandi bantu. Calling me like the rainbow, the rainbow. Niba wumva ufite ubushake bwo gukora video ariko ukaba udashaka kugaragaza isura yawe, kanda hejuru, nagukoreye video igaragaza ama website ushobora gukuraho content ushobora gukoresha kuri YouTube channel yawe. Ahangaha ibi ngibi ngiye kukubwira kuri YouTube channel z'abandi bantu, ushobora gukoresha YouTube channel z'abandi bantu ugakuraho content ukayishyira kuri YouTube channel yawe. Ariko abantu benshi barabyitiranya, bumva ko ashobora kugenda akajya kuri channel yose abonye, agafata content, akadownloadinga, akagenda agashyira kuri YouTube channel ye. Ibyo ngibyo ndagira ngo nkumenyeshe ko ntabwo byemewe. Kugira ngo ukoreshe content z'abandi bantu ni uko ukora ibi ngibi ngiye kukubwira. Ikintu cya mbere ni uko ujya muri YouTube search, ukandikaho amagambo yose ushaka ko ushobora kubona content z'ubuntu bijyanye n'icyo kintu ugiye gushaka. Urugero, niba ugiye gushaka nka video zisekeje, niba ugiye gushaka ibintu byinshi bitandukanye, ushobora kwandika hano muri YouTube search, nk'uko iyo ugiye gushaka ikintu kuri YouTube urabanza ugasearchinga. So icyo kintu ugiye gukora, wenda tuvuge urugero, niba ngiye gushaka funny video, izo funny video nkaba nshaka kuzikoresha kuri content yanjye, ariko ngiye noneho gushaka ibintu by'ubuntu abantu bashyizeho ariko batanga n'uburenganzira bw'uko nanjye nshobora kongera kubikoresha. Ukandikamo amagambo ushaka, warangiza ukongeraho Creative Commons. Wenda ukavuga urugero, nshaka video, cyangwa se ukajya kuri source ugahitamo, cyangwa se ukaza hano hasi handitse Creative Commons. Izo channel zose ushobora kubona zizaba ari izo ushobora gukoresha ibyo bintu byawe. Ok, reka tubikore urebe hano kuri telefone. Cloud footage no kongeraho Creative Commons. Ubu urabona ko ibi ngibi ushobora kuvuga ok, ahangaha urabona ko byanditseho no copyright Cloud Sky Video. Warangiza niba ushaka izi cloud kuzikoresha, niba ushaka izi cloud kuzikoresha muri video zawe, ukaza ukareba ko ho hano ko yatanze n'uburenganzira bwo kubikoresha zino. So urabona ko hano yatanze, urabona ko hano yatanze uburenganzira bwo kuba ushobora gukoresha zino video, zino cloud ukazikoresha muri video zawe bitewe na content ugiye gukora. Igihe cyose ukibuka kureba ko yatanze uburenganzira bwo kuba wakoresha izi video. Ushobora gukoresha izi search nanjye nk'uko mbikweretse, ukavumbura ibindi bintu bitewe n'ibyo wumva wifuza, ukabikoresha kuri YouTube channel yawe nta muntu n'umwe ukubujije kubikora, kubera ko yaguhaye uburenganzira bwo gukoresha iyi content. Ni ibi ngibi nari nabateguriye uyu munsi. Niba ukunze iyi video, kanda like. Niba kandi utari wakora subscribe, kora subscribe kugira ngo duhurire kuri video ikurikira. Calling me.